yitwa Young Grace, umukobwa ufite izina rikomeye hano mu Rwanda mu muziki w'u Rwanda, cyane cyane mu njyana ya hip hop. Yakoze amahita atandukanye, akora indirimbo yitwa Atahe, akora bingo, akora hip hop, akora like a boy ndetse n'izindi nyinshi rero zigiye zitandukanye. Uyu munsi tariki 19 z'ukwezi kwa 9 akaba ariko yaje ko nyine yuzuza cyangwa se yiziza isabukuru ye y'amavuko. Uyu mukobwa rero cyangwa se uyu umumama akaba rero wari kubarizwa mu gihugu cya Dubai, rero agiye gutaramira rero abakunzi be. Akaba rero yahageze muri iki gitondo, akaba rero ari uyu muvandimwe rwose rero ugiye ahitwa Sun and Sand Matrix African Club. Akaba rero ari akabyiniro gaherereye muri Plaza Hotel, ni mu mujyi nyine wa Dubai birumvikana. Akaba rero ariho azakorera igitaramo kiwe, akaba rero ariho azakora rwose nyine igitaramo kiwe rwose rero hari mu mujyi wa Dubai. Akaba rero azanaririmbira aba bavandimwe rwose abakunzi be indirimbo ze nshya ziri kuri album ye rero ayitegura kuba azasohora tariki 21 z'ukwezi kwa 9. Nibwo rero azaba akorera iki gitaramo hari mu mujyi wa Dubai. Igitaramo nyine yaje kuba nyine agenda atumirwamo, igitaramo cyitwa Dubai Hot Party. Akaba rero ari uko bimeze. Rero aganira n'Inyarwanda, aganira n'Igihe, waza ati wabyakira ute kuba ugeze mu mujyi wa Dubai ukaba ugiye rero cyangwa se bigahorana n'isabukuru yawe y'amavuko. Aravuga ati ingenda nyuzwe, ati ni umugisha kuba abarantumiye bigahorana nuko rero nzaza inaha kuhataramira. Ati nta muntu utakwifuza ko ibyo bintu bihura. Avuga ati rero ngiye gutaramana n'abakunzi banjye, ati kandi nizeye kuzabaha ibyishimo by'umwihariko ko nzanabumvisha rero kuri album yanjye nshya. Rero icyo twavuga nta kindi ni ukwifuriza rero amahirwe masa Young Grace. Nizera ko rwose rero kwaba rwose wakoze byinshi bitandukanye mu njyana ya hip hop, ugikomeje no kundi nyine kugenda akora. Ubwo no kureba ese azitwara atari mu gihugu cya Dubai, hari mu mujyi wa Dubai birumvikana. Rero nizera ko ni ibintu biraza kuba bimeze neza cyane muri rusange. Yes, garekeza kumva nimwe bita Kenison rero waje kuba rwose atangaza, aravuga ati nyuma yo gutandukana n'itsinda rya Yemba Voice, ati rwose rero naje kugira ikibazo gikomeye. Ati nakoraga imiziki myinshi igiye itandukanye, ati ariko nkabona hit ntago iri kugendeza. Ati kandi nkumva rwose ni ibintu bingoye muri rusange. Nkavuga rwose ati ese bizagenda bite? Rero Kenison rwose aravuga ati nakoze indirimbo zitandukanye nyuma yo gutandukana n'aba bavandimwe twaririmbanaga. Ati nkajya mbona umusaruro ndi kubona rwose hano kuri tere. Ati no nitegaga anyire ku ishuri. Ati nkabona nibihura. Ati ntangira kwiheba. Ati ngira n'intekerezo ko rero nava mu muziki. Ati ariko rero nza gukomeza kugenda nyine nkora bitandukanye ngerageza rwose ko bishoboye. Ati ariko rwose rero biza kugenda neza muri rusange. Ni umugabo wamenyekanye mu ndirimbo yitwa Ikinyafu, ni indirimbo yakoranye rero na Bruce Melody. Nizeye ko rwose rero nyine yari indirimbo yagiye ikundwa n'abatari bakeya. Nuko Kenison iza kumufungura rero amayira atandukanye, aza kuba rero nyine agenda ayitwara neza cyane kabisa. Rero aganira itangazamakuru aravuga ati rero hari igihe nagezemo numva iby'umuziki byancanze. Aravuga ati icyo gihe rwose nakoraga indirimbo zitandukanye harimo iyitwa Umurego, nkora iyo bita Gafere. Ati ariko ntangira gucika intege. Ati nibyo navugaga ngo hit n'umwana wundi birumvikana, ariko rwose rero ati abiza kuza nyine kuba igenda neza cyane. Akomeza avuga ati ntabwo nigeze ncika intege cyane. Ati kuko bwa mbere nkora ikintu cyerekeye umuziki, ati nabonye amafaranga. Ati niyo mpamvu nagumye mu muziki, ndagumya ndahatana, ndagerageza rwose ndwana ku muziki wanjye. Ati ubwo rero biza kubura angira rwose rero agize icyo ngeraho. Kenison rwose rero kuri ubu umugabo rwose rero ufite izina rikomeye mu muziki w'u Rwanda.
ubu rero uri no kuzenguruka mu bitaramo bya Iwacu na Muzika Festival. Anizera ko rero icyo bita rwose gucika intege rwose, ujye ugumya ugerageze urebe rwose ko ibintu bimeze muri rusange, urebe ko bimeze rwose rero muri rusange nuko biba bimeze mu buzima. Nta gucika intege, uragumya ugahatana. Kensal rero ni umuhanzi ukomeye cyane. Yes, ubwo rero tugeze ku mugabane wa Amerika, hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bamwita PDD, umugabo wakoze rero cyangwa se umuhanzi ukomeye cyane mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ku munsi w'ejo ari mu rukiko, rero yatanze agera kuri miliyoni zigera kuri 50 z'amadolari y'Amerika ngo aburane adafunze, ariko ubwo busabe rwose rero urukiko rubitera utwatsi. Baravuga bati ataye amafaranga cyangwa se ati iyi ngwate ntago tuyemera. Ni ibirego rero aregwa mu byo guhohotera abagore, ubwo harimo nyine kubasambanya ku gahato. Gira ngo yatawe cyangwa se yajyanywe mu rukiko ni nyuma y'uko rero hari amashusho yaje kuba nyine asakara akubita uwo bita Cassie Venture bahoze bakundana. Ubwo rero nyine Mark Agnifilo umuburanira cyangwa se unganira uyu mugabo bita PDD aza kuba rero avuga ko bashaka kuba baburana umukiriya we ari hanze, ati akemera no gutanga rero urwandiko rwe rwa pasiporo, ati ko nta gahunda afite yo kuba yatoroka ubutabera. Nuko rero urukiko ruza kuba rwanga ubusabe bw'aba bagabo, baravuga bati oya ntago bishoboka rwose. Rero ati ubwo igihari nuko agomba kuburanishwa afunze. PDD umugabo rwose rero wakoze indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye, ubu ngubu rero akaba ari imbere y'ubutabera. Yes, ubwo rero mu yandi makuru bamwita The Ben Mugisha Benjamin, akaba yari agiye kumurika album ya gatatu, na album ya gatatu rero ari kugenda ayitegura azamurikira hariya muri BK Arena. Ni tariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere umwaka w'ibihumbi 2025. Abigeze kure rero ni umugabo uri kubitegura nyuma y'uko rero album ya mbere yasohoye mu mwaka w'ibihumbi 2009, indi ya kabiri ya mbere yari amahirwe ya nyuma. Ubwo kandi nyine album ya kabiri yayironcinga mu gihugu rero cy'Ububirigi hari mu mwaka wa 2016, ayita ko nahindutse rero. Ubwo rero agiye kuba rero asohora indi aza akora cyangwa se azayironcingira rero muri BK Arena. Yango ni umugabo utaharirimbiye ku nshuro ya mbere, dore ko yaharirimbiye atumiye mu gitaramo cya East African Party cyari cyabaye rero mu mwaka wa 2019, aza kongera kuharirimbira rero umwaka wa 2022, ubwo yari yatumiwe muri Rwanda Rebirth Celebration Concert. Aza kuba rero nyine aharirimbira hari mu mwaka wa 2022. Ubwo rero igihari ni kimwe nuko rwose rero agiye kuba asohora album ya gatatu. Ese izaba yitwa nguki? No kubanga amaso rero tukareba se album ye izaba iriho indirimbo zingahe shyashya tutumvise. Ubwo rero no kubanga amaso tukareba uko bimeze cyane kabisa. Rero ubwo rero mu makuru ya entertainment nizera ko mukomeza kugenda nyine iyi enjoying kabisa 5/5. Ubwo rero igihari nta kindi nuko ibintu bimeze fresh kabisa. Rero icyo usabwa no gukora rwose no gukora subscribe kugira ngo ukomeze rwose kugenda ugira cyangwa se ubona ibiganiro byacu, ugakora no kunzogera kugira ngo buri kiganiro cyose dushyizeho kizajya kikugeraho 5/5. Reka mbifurize rero ibihe byiza cyane, nizera ko mumeze fresh, nizera ko ibintu biri okay kabisa.